Tuzi uravuza induru, ubwo se urashaka kwirukanka usige moto koko? Ariko we nurashaka no kubirukanka. Nyine tugende tujye gutabaza basa. Urirukanka ufate moto, uri shofari? Uri shofari, mabuja? Muhamagare basi polisi. Uretse gato. Kaduhamagare polisi nyine, telefone yanjye basi ngende ku. Wowe nande? Njyewe. Ndakubaza, wowe nande muhamagara polisi? Njye mpamagare polisi. Urayihamagaza iki? Iyo telefone yanjye. Iyihe? Iyo. Iyi si iracyari iyawe ra? Nugira amahirwe ndanaguhana simukadi nayo reka nyereka, ubwo urambwira umubare w'ibanga. You know what I need to tell you? Ahubwo buriya birabijura ko bimbabaje, batwaye taci, baranyemeje. Ntabwo ari bo wenyine bemeje, njye ubwanjye baranyemeje, ariko. Sérieux se, nawe ushaka kunyiba? Kandi byarangiye, ntabwo ari ukukwiba, ahubwo urumva umuntu ava mu rugo yafashe amadeni, mvuga ko ngewe ngiye gushaka amafaranga. Amafaranga rero dore ntabwo tuyashakira, ahubwo ikintu kigiye kuba, mabuja, mbabarira unyifashirize twisubirire iwawe, nshake utundi tuntu dukeya, nibayo duhura n'iriya telefone batwaye. Icyo tumva ni iki?